Shambwira baby. Nabi kubera ko nta musatsi mfite. Ariko se nkubaze, hari ikintu wigeze umburana na kimwe? Oya chéri. Njye byose biri hano. Reka nkubwire. Uzi salon nshaka kuzakujyanamo? Ari salon nabonye ahantu mu mujyi i Kigali bita UTC. Yes, ni kwano. Akakoze? Aho ngaho je seriye nzakujyanayo, bagutunganye bagushyire ku cyangwe. Yego. Twiyambukire hariya Paul tujye kwirera ku mafaranga. Si byose. Bene ukagira ikibazo nta na kibazo na kimwe jewe mba nshaka kwiteza. Ese chéri. Muri iyi minsi rero. Nawe kandi urabibona. Mfite ikibazo. Ikibazo kise we mbwira wenda nabona igisubizo. Iminsi maze udahari utarara aha ngaha n'iyo wagiye mu kazi, hari ibitipe biza bikanshota chéri bikambuza amahoro njyewe. Nzagushakira umusekirite. Uzanshakira umusekirite nta kibazo. Baranzonze. Ndaza kubigukorera. Reka nkubwire, njye ndaza kubigukorera. Mushakira umusekirite uri clear. Yego chéri. Ubasha akazi. Yego. Nta mu Caritas uzongera kukuvogera uko yishakiye. Numva se. Umugabo mwiza wakoze chéri. Wallahi reka nkubwire. Imana yaremye byinshi. Itaza kurema igitsina gore yari kubihemukiye isi yose. Ni ukuri pe. Ni ukuri pe. Nase mwebwe abaremye abagabo. Twebwe ukuntu iyo mureba mba ndeba uri nka marayika, numva nta wundi muntu mfite. Buriya. Yego. Uko kuboko gukore urabona ukuntu ari gukoresha intuzi, nawe koresha ukuboko. Buriya. Yego. Reka nkubwire. Hari ikintu mba mbona kimwe gikwiriye. Mba mbona Ikiasa script wanjye. Nta nubwo wakemera. Ashira uburyo ngukunda wawe ubizi. Shanda. Kweli? Allah. Reka nkubwire. Nyongorera, nyongorera. Nyongorera. Ndagukunda. I love you so much. Allah. We, uzi chéri. Uzi umukongomani ukuntu avuga ngo nari ngiyo mingi. Mimi akasasa umuganda aravuga ngo nkwagala nyo burungi. Umuzungu agamba I love you so much. Abazungu na amoko ayo harimo umufaransa. Anti ngambye umufaransa aravuga ngo je t'aime. Je t'aime. Ariko umunyarwanda wa Burayi aragusubiza ngo nta je t'aime nzare gutema amara. Umvise? Nese ibyo byatubaho. Nani byawe ni ukuri. Ariko nyine twirira life kabisa chéri. Ariko reka nkubwire, nanga umuntu ujya umbeshya. Ndese kandi kuko nanjye mu buzima narabeshye ndabeshya ariko nageze aho ndananirwa. Ubu mudu ndimo ni ukujya mvugisha ukuri. Shashe ruteye neza. Koko? Na tuno tuntu. Yego chéri. Ubu hano ni turi ndibutse. Buriya reka nkubwire. Imana iragira kurema ahantu hose irakuzuza, umva iguhera serious. Hari ikintu yibagiwe kumpa kimwe. Ikihe se? Buriya ntabwo ubizi n'ibanga ryanjye. Uko mpari se ni igiki kandi? Bose baramufunze. Asize ingegera zimwe. Baramufunze we. Uri mu bikina Se chéri abangaba. Bose tuvuye hariya haruguru mu gasantere nyine. Hariya. Oya kuri televiziyo wisakuriza ugutarira wakintu. Baramufunze pe, baramufunze. Nonde oya ihangane. Ni umugabo nyine twari hariya kuri televiziyo yo kwa bosi. Mupfana iki? Nyine uwo mugabo nyine hari ukuntu Reka mbigusobanurire. Mwana bivuga. Nuboroga ndaguhonda. Oya boss, ntabwo mboroga. Ceceka banza wicare winamagarara hejuru. Mfasha. Yewe. Umugabo wundi ingegera. N'umugabo bafunze bamufatiye mu rugo rw'abandi boss. Bamufatiye mu rugo rw'abandi. Icara, wisakuriza. Banza wicare hasi. Bamufate mu rugo. Banza utuze. Tuza mwana. Amagambo menshi shaka. Bano bantu ukoresha nta muco bagira no kubereka. Boss gake umwe ku wundi apana kuvugira rimwe. Ntabwo nakubumvira rimwe mwese. Reka mbanze nanjye. Umugabo urakoze ku mujambo. Umugabo baramufasha bamufate mu rugo rw'abandi. Bamufate mu rugo rw'abandi. Uwo mugabo umufashe asanga arimo gukora ibyamfura mbi ku mugore wewe. Ibyamfura mbi? Bo nukubona nka gutyo ubucaranye na mawe. Uwo mugabo araje aramufata. Mwese mbereka ngwino sha ngwino. Umugabo uwo mugabo yari umufundi ukora aho ngaho muri urwo rugo. None arangije uwo mufundi numva abonye boss agiye ku kazi numva atangira gute atangira koshyushya iki umugore uwo mugore wa boss we amukora ahantu kajya amubwira ati ariko wajya ukoresha abakozi bafite umuco uretse tukubwire aramubwira ati njyewe ibyaho bintu by'abagore byarancanze ngo ntabwo muteye nk'abagabo ngo mufite ibintu ngo boss uretse mwereke ngo bafite ngo ibintu ngo by'ipapayi mu gatuza ngo binekareka nk'ibineke urumva arangije amagambo make arangije uwo mugabo arahate yawe ati ufite n'ibitako byiza arazamura ashaka kureba n'ikabisa rogondwa vuba ikintu kibabaje uriya mugabo hari ikintu cyabaye kuri uriya mugabo cyanteye n'ubwoba do hari ikintu do bose uzi ko ari ngabo neza neza ni ukuri kw'Imana do umva cyari cyabyutse nk'iki cyawe neza neza ibyo ntabwo aribyo byatumye bamufunga icyatumye bamucara ku manyoko oya bose ni ukuri kw'Imana urabizi ko ngucira wanditse koko ese mugira umuco ikintu cyatumye bamufunga oya uri gusobanura nabi itonde yafashe nyirabuja dore ukuntu byagenze dore ukuntu byagenze ariko dore ukuntu byagenze ikintu cyatumye bamufunga uko yanazamuye itonde ariko wowe wambwa ikintu cyatumye bamufunga urumva bari barimo baganira ubwo boss cya kintu mu ipantaro cyawe cyahagaze nka gutya ku munani cyahagaze arangije nka gutya neza neza arangije cyawe cyahagaze neza neza ariko byari bimeze mwambabariye koko oya niko byagenze boss arangije uwo mugabo urumva arangije umugabo agira ate abavuyemo imyenda mu mbuga nka gutya rwagati abavuyemo imyenda abavuyemo ipantaro nka gutya ndaguhereka igero twabonye kuri televiziyo abantu bose bari bari kuri televiziyo kwa Manuel uriya w'umumotari ukora rw'imiyaga twese twicaye twese turimo kuyireba urumva abavuyemo ipantaro gutya urumva noneho nyirabuja urumva mfasha nkwereke mfasha bo mfasha shaka arangije abafashe ngwino humura arangije abafashe umugore wa nyirabuja urumva arangije kumufata amuryamishije mu ntebe aramurongora urumva niko byari bimeze niko byari bimeze izingegera basi we ndamukurongora we gira vuba izingegera noneho gira vuba niko byagenze bose nk'ibi bintu biturutse ko umunsi mwanyweye ndamukurongorana mwangambaniye bose oya ntabwo twakugambaniye ari mwangambaniye bose oya naho umugese twirwaneho cyane ubu noneho ibyo bishigutsemo ibyo gusambura bivuyemo bose twabiretse we bose twabiretse twabivuyemo we twabiretse bose twabiretse ariko nababwiye ko nkora bose twabivuyemo nabivuyemo ibyo gusambura Mufate. Mufate. Ibi bintu